Hello friends, ndabasubije kandi mbaye ikaze. Niba uri mushyashya hano, kanda subscribe, like, share, and comment kugira ngo tujye tubana kuri video zikurikira. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ko ushobora kuyapurayingira icyo bita criminal record cyangwa se icyemezo kigaragaza ko wakatiwe cyangwa se utakatiwe n'inkiko. Nk'uko mubizi ujya ku irembo, bisanzwe uraza ugatayipingamo irembo muri mashini yawe cyangwa se muri telefoni yawe, then ukaza hano handitse ngo icyemezo cy'ubushinjacyaha. Hano handitse ngo icyangombwa cyerekana ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko, then ukahakanda. Hano bavuga ngo icyangombwa cyerekana ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko, bakakwereka hano ibyerekeye serivisi. Iyi serivisi yemerewe abanyarwanda cyangwa se abantu batuye mu Rwanda n'abemerewe kuyapurayinga. Igihe dosiye imara ni iminsi 21, igiciro ni cy'abiri, baguca icy'abiri, igatangwa ni minisiteri cyangwa se NPPA. Noneho hano bakakubaza ngo usaba niba ari umwana cyangwa se ari umuntu mukuru, twe tugiye kwivugira ko ari umuntu mukuru. Noneho hano hari requirement cyangwa se ibisabwa kugira ngo uhabwe serivisi. Ikintu cya mbere gisabwa, kopi ya pasiporo, yes, igihe wari uri mu Rwanda. Noneho kopi ya visa igihe wari uri mu Rwanda. Nanone proof of registration, inyandiko y'inyongera, ifoto ya pasiporo, kopi ya pasiporo, kopi ya visa. Yes, ni ukuvuga ngo hano mwitonde, ni ukuvuga ngo uri mu Rwanda werekana kopi ya pasiporo. Iyo uri, ni ukuvuga ngo igihe uri mu Rwanda, igihe uri hanze werekana kopi ya visa cyangwa se ukerekana nanone proof of registration, inyandiko y'inyongera, foto ya pasiporo, kopi ya pasiporo cyangwa se kopi ya visa mu gihe uri mu mahanga. So rero cyangwa se mu gihe uri umunyamahanga uri mu Rwanda. So uhita ukanda hano gusaba, ukimara kubibona hano urabona bakwereka amakuru y'usaba, ubwenegihugu bw'usaba, kanda hano umunyarwanda, nimero y'icyangombwa. Hano nkwibutse ko ushyiramo nimero y'irangamuntu, yes, ushyiramo nimero y'irangamuntu yawe, uracekinga imibare 16 ko yuzuye. Noneho iyo ukimara gushyiramo irangamuntu yawe, bahita bagira ute, hano bahita bakwereka incamake zose, umwirondoro wawe yose uhita uyibonera kuri iyi site. Noneho ikindi, amakuru y'usaba umwuga akora. Hano ushobora kuvuga ko uri umwenjenyeri, akazi ukora. Ushobora kuvuga ko wenda urareba, wenda ukavuga uti farumasi cyangwa se tractor. So rero igihugu utuyemo, ukavuga ko utuye mu Rwanda, yes, Rwanda, then ukamanuka. Impamvu usaba serivisi, vuga ko wenda hashobora kuba ari akazi cyangwa se visa request. Ugahitamo wenda visa request, ururimi ushaka ko icyemezo gisohokeramo, wenda ukavuga ko ari Icyongereza. Then iyo umaze kuzuza ibi bisabwa hano wabyujuje neza, murabona uhita ugira ibikurikira. Iyo bizaye ibikurikira, bahita bakwereka incamake y'ibyo wakoze byose, bihita bigaragara. Then ukagera kuri step ya nyuma ariyo yo kwishyura. Iyo umaze kwishyura utegereza iminsi 21 kugira ngo iyi processing irangire,
deni bakakigwa bahita bakubwira bati bakoreza email cyangwa se message kubwira ko wajya ku irembo ukagiprinting. So rero ikindi nababwira hano nabamenera ibanga icyemezo hari igihe gitinda kandi ushaka kugirute ushaka kuba wakora serivisi zawe vuba ikintu ukora uragenda kuri headquarter yes bagira kuri headquarter yabo ho bakorera ukagenda bahita bakiguhereza utiriwe utegereza iminsi myinshi rero nicyo nakubwira ku muntu wese wifuza kuba yashaka iki cyemezo cya criminal record abenshi usanga bataziho babariza abenshi usanga badafite amakuru ariko nubigenza gutya ndakubwiza ukuri zahita bikunda kandi uzahita ubona iki cyangombwa ku buryo bwihuse wibutse yuko nanone iki cyangombwa ntabwo ushobora kukibona nanasore ntabwo ushobora kuba wajya mu mahanga utagifite kuba wajya gushaka viza utagifite yaba viza ya Canada yaba viza ya Poland n'indi viza iyo ari yo yose kuko iki cyangombwa ugomba kucyerekana mu gihe ushaka gutravelinga kugira ngo babone yuko utari gukurikiranwa n'inkiko cyangwa se udafite ibindi byaha government igukurikiranaho kugira ngo utazajye ukabateza ibibazo icyangombwa kikaba cyane cyane ari ingenzi ku muntu ugiye gushaka akazi mu bihugu byo hanze ni ingenzi cyane nanone kikaba ingenzi cyane muri Canada bwo kwiga ntabwo ushobora guhabwa viza yo kwiga uterekanye iki cyangombwa ikindi cya kabiri ntabwo ushobora guhabwa viza iyo ari yose yaba iyo gusura yaba iy'akazi viza iyo ari yose ugomba kubanza werekana iki cyangombwa ni kimwe mu byangombwa bikomeye cyane iyo wafunzwe cyangwa se ufite ikindi kibazo ku bintu by'inkiko ntabwo ushobora rwose kuba wajya hanze ufite ibyaha cyangwa se ufite ibintu ukurikiranwaho n'inkiko so rero murakoze cyane nicyo nababwira ku bindi bisobanuro wanyandikira kuri telefone yanjye cyangwa se ukampamagara bibutse gukanda subscribe like share and comment kugira ngo tujye tubana itaha kandi buryo mukanze subscribe biranezeza cyane biranezereza uko biba bigaragara yuko amakuru twabahaye yishimye kandi ari ingenzi ciao ciao.